E Busyete. Busyete twamubonye muri 1998 hari ikigo cy'abasirikare cyabaga irubona. Abasirikare bagiye abavuye irubona. We atangira gutorongera ahageze yahakarara imbere y'utubutike imbere y'utubari aza kuzaza mbona Jiwan. Avuye ko ari umuhungu wacu wapfuye. Noneho rero Busyete yumvise ko yapfuye ahita agenda ahantu hose abisansabiriza. Hakitimana yapfuye muze mutabare na Hakitimana yapfuye muze mutabare. Twarabazisanga afite 64. Nibizima ntacyo bacyo rati ngo aye. Ntigukumbuye pe. Genda savura tsinze. Icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire. Mubyeyi urashaka ko umwana wawe agubwa neza akaba afite ubuzima bwiza kandi yishimye, nta kindi mugurira ikinyobwa cyiza cyane sana juice. Sana juice zirimo amoko atandukanye, hari orange, mango ndetse na apple. Izi zose kandi zuje intungamubiri ushobora gufasha umwana wawe kugira ngo ubuzima bwe bumere neza cyane. Umubyeyi kandi uhereje umwana ku ishuri ntiwibagirwe kumupfunyikira sana juice yo mu gakombe, iramufasha kwiga neza kandi umusaruro we w'amanota bituma wikuba inshuro zirenga 20 zose. Mubyeyi nimba ufite abakitsi mu rugo, ibirori bitandukanye, ubukwe, inama, isabukuru n'ibindi byose, akiriza bakugannye bose sana juice. Urayisanga kuri boutique zikwegereye, supermarket ndetse no mu maduka ajya atandukanye. Sana juice ibiceri 200 gusa ntubirenze. Sana juice. Wow. Reka mbashimire abakunzi b'urugendo online TV, abantu bose badukurikiye, Imana ikomeze kubaha umugisha cyane. Abantu bari mu Rwanda, bari hanze yarwo, nabari mu mpande zose ababasha kuvuga no kumva ikinyarwanda. Nitwa Samugakire rwumwe na Jerry ku buhanga bw'amajwi n'amashusho. Dukomeza urugendo, abantu bari kureba iki kiganiro bajya mu mujyi wa Kigali, hari restaurant bita Gift mwayiganaho, iri mu nyubako ya Kigali City Tower ku ruhande rurebana na station itagikora. Aho hantu bafite amafunguro meza, bafite na promotions zigiye zitandukanye, ni muri Gift Restaurant. Ubundi dukomeza urugendo bimeze neza cyane. Mu minsi ishize hari inkuru yari iri gucicikana mu binyamakuru, abantu bamwe na bamwe bagiye banampamagara barambwira ngo Busyete Moscow twatumaze igihe nyine tutamukoresha bitewe n'itangazo ryari ryasohotse, ntago byari byemeye kumukoresha ibiganiro. Rero hasohotse inkuru ivuga ko Busyete yitabye Imana. Abantu bose barampamagaye, abandi barabipostinze, ariko twaje hano kugira ngo tunyomoze iyo nkuru. Busyete dusanze ari muzima. Busyete urakomeye? Irakomeye cyane. Uri muzima? Ni muzima nta kibazo. Abantu bari bavuze ko ngo Busyete ngo wapfuye. Imana ni nziza cyane. Aba n'ababyeyi ba Busyete rero niho aba, niho mu rugo, niho tugiye kuganira. Muraho neza mama? Murakomeye? Turakomeye. Turongeye turagarutse, hari haciye igihe kinini. Nuko mwakoze kugaruka kudusura. Abantu bagiye bumva mu biganiro twagiye dukora byinshi, Busyete avuga nta byera, nta byera. Muraho neza? Muraho. Hari wenda abadukurikiye bajya bumva ngo ababyeyi ba Busyete ntibamenye neza ukuri. Ubundi Busyete kugira ngo wenda mwitwa ababyeyi be byagenze ute? Busyete twamubonye muri 1998 hari ikigo cy'abasirikare cyabaga irubona. Abasirikare bagiye abavuye irubona, we atangira gutorongera ahageze yahakarara imbere y'utubutike imbere y'utubari aza kuzaza mbona Jiwanjye nimugoroba. Aje turamwakira, turamusasira, tumwicyo yorose ashira imbeho, atangira kuhaguma gutya dukunda gutyo. Ntabwo yaje ngana gutya rwose, ari umusaza nk'arimo ari mukuru. Nta niko rero ati ntabyina n'ubuzangura isanduku n'ubuzampamba. 98 ubu turamaranye imyaka 20 na urabyumva. None se abantu bati nta nubwo wigeze na nubu ntabwo uramenya inkomoko ye, ahavuka, abo mu muryango we? Abo mu muryango nta bagira,
ntabagira kuko hari tujya duhurira gafumba baturanye bari baturanye ariko ni munyembazi yari muri cyari komine mbazi ni twomine mbazi turanye ko na komine ruhashya ariyo yari yacu ngo nuko wa murenge wa rusatira nibijyanye n'imyaka ye nubundi abantu bajya babishidikanyaho byanye n'imyaka ye rwose nyakuri hari umuntu twahurira iki igafumba atubwira ko angana na mukuru we wavutse 58 ubwo rero twarabazisanga afite 64 mama muraho neza hari abantu baje urabona Busyete bitewe wenda n'uko nameze hari abantu bamwe na bamwe nyine ntabwo ari umuntu wari we wese ushobora kumufata amushyiriwe mu rugo amwiteho nk'uburyo no akwita umubyeyi we uwo mutima kubera iki umutima nawe ugeze kumva wa wafasha Busyete bana mabona je numvise mukunda numvise mukunze nuko nawe yabona mukunze nyina guma aba abantu benshi bakunda Busyete wenda bamukunda rimwe na rimwe bumva uburyo avuga ibintu mwebwe muri kumwe hano mu rugo biba bimeze bite haradusetsa haraganiriza ugasanga uko umubona amagambo ari kuvuga ukumva siwe ukumva nyina uramukunze yego noneho rya nkuru yo bari bavuze ngo yapfuye byari byavuye byavuye ko ari umuhungu wacu wapfuye noneho rero Busyete yumvise ko yapfuye ahita agenda ahantu hose abisansabiriza nacyitumana yapfuye muze mutabare nacyitumana yapfuye muze mutabare ntiyanagaruka ahubwo amara nk'iminsi nk'itatu taragaruka agaruka nyuma yagiye kumutabariza ahera ntiyagaruka nyine aje arambirane mubabarire abayo bamushingurisheke bajya kumushingurisheke ntabwo rero yaje yambwiye umukecuru narasinze yari umwana wawe ni umwana wanjye wa kabiri yabo nawe yabaga hano ariko ubwo nivuba itariki enye z'ukwa gatanu abantu disi barabyitiranyije ni itariki enye z'ukwa gatanu niho yapfuye abantu bari babyitiranyije kuko baravugaga ngo ni Busyete witabye imana ntago ari we ntabwo nuko wabisoma nabi umunyamakuru wa Johana wo mu rugendo TV niwe waje ariko nawe bukiye ndamubaza niko abantu bagenda bavuga ngo Busyete yarapfuye ngo iyo nkuru ngo iranditse munsi ati uzarebe neza nanjye kuko ndebye kuri telefone sinzi umuntu anije telefoni ndebyeho none nsanga ngo kwa Busyete ngo habaye ibyawe ibibazo niko bintu hasi handitse abariko benshi ngo bamubari batukore bapfuye maze batarabisomye ngo birangize abantu bari gusoma wenda ntibabisobanukirwe neza ntabwo nagiye numva Busyete avuga ngo abanyamakuru ngo barapfuye bazi ko bapfuye ibyo byari byavuye kuki nuko yabonye bamaze kubahagarika nibe nawe bakigira ino yarabambazaga ngo isi ngo abanyamakuru ko bataza ngo niba ngo warapfuye ntago bapfuye ariko ntiburiya nibaza nzakubwira turi bazima wabibonye nibizima ntacyo bacyo rati ngo aye natwe nanjye ndi muzima bakuguriye matera narakinyaye ntabwo wari ukumbuye ntabwo pe ntabwo yagutegereje wari untegereje naje rero ese ko akunda kugenda hari igihe ajya agenda akamara iminsi atari yaza ntabwo abiherutse none aho amatora abibonekeye hariya yakereka nka rimwe nibwo akarara rimwe ariko ejo agataha ati matora yanjye batazayiba niyo bamuhaye ingurube se ingurube bamuhaye ingurube noneho haza gutera ibibazo amatungo bamaze kuyafunga y'ihene n'inka nta nyama ziboneka abantu birara mu kwiba ingurube baturebye dusanga bazayiba ingurube turayigurisha tukuramo gatoya twayigurisha 40,000 tumuguremo kandi gatoya katabagwa noneho tumuguramo n'imyenda kwa muremyi ndaje tugere kwereka imyenda iri kwa yamuremyi kwa yamuremyi turamuhamagara nta kibazo madamu wese damazera yagiye
yagiye hari mukuru we wabyaye yagiye kumufasha. Mama Busyete yari hano mu rugo hari nk'utuntu wenda gufasha. Cyetsa kiri muto yubarashaje. Ubundi imbere yaranavomaga. Ariko ubundi nta bishobora. Ntagakibibasha ubundi yaravomaga gatashya ni. Yajyaga mbwira ngo mbere ngo hari abantu bamwanduranyaga bakamukubita ntago bakimukubita. Ni hari ingegera z'abana yiboneye nk'amafaranga abantu bamuhaye ariko n'utugegera two hepfo hariya n'imyenda bugasanga barayimwambura ugasanga hari nubwo aherutse kuza buri yambaye ubusabusa bayitwaye. Ubwo Busyete ko watubwiye ngo afite imyaka muri 30 n'ingahe ubwo uramuruta? Ndamuruta ku byo bindi bitanu kane niwe ni 5-8. Ubundi imbere yajyaga mbwira ngo kwa ntabyera kwa ntabyo nkabwo ntabyera ntabwo nari ntabwo nari muzi neza ibyo ari byo byose ariko ni hari kera narayitwaraga ariko watwaraga imodoka yahe nakunze gutwariza amakomine ariko inyuma nza gutwara intuza yo hari uruganda hepfo ahangaha rwengaga zira nzoga z'imbotabota. Umaze nk'igihe kingana iki utagitwara? Imyaka myinshi ibaye nk'icumi. Barabihagaritse gutwara? Ubu wabonye perime ryari yo gutwara? Inani gatatu. Nizi natangiye gutwara nizi irindwi n'umunani mbona perime 8-3. Urumva ko aha haciye igihe ariko n'ubu ngubu nk'uko ari akazi kabuze kandi igiye kuba ndashaje sinagiye za kigali ahantu ngenda nkarara iyo mfite izarangira muri 2025 perime. Yaracyarafite imyaka washobora kugira ntabwo ni nagenda ariko amaso yarashaje kereka ari ku manywa iyo mpuye n'izindi modoka nijoro zikakubita amatara nshyira ku ruhande. Hano ubuzima si buba bumeze bute imibereho? Imibereho si ubwo mwe ntimo yumva akazi dufite ntabwo imibereho aba ari myiza. Ubwo nicyo nibaza nk'abantu b'abakecuru umugani mwamungana gusya twese tubifite imivuduko y'amaraso ntawe ubasha kujya guhinga tumba nta ntege ntake ni ukubaho ku bugenge iyo tudafite agafaranga ngo dukoreshe utuntu nka turiya ari amasaka ntabwo ari ayo mwahinze nayo twahinze ariko bitewe n'uko umuntu yaba arepfa agafaranga agashyiramo umuhinzi uzabihura se yewe ni wowe niryo uzabihura nanjye nzaza kugufasha uwo ni umubyizi tugiye guha ntabyera harya ubwo hano bahita ngo iki hano ni ikiruhura niho mwamwe mutuye n'ubundi na mbere niho twamwe dutuye ntuse wapfuye umuhungu wanyu witabye Imana yazize iki? Nta nubwo yarwaye rwose ni umunsi umwe yarwaye ntabwo tubizi amasaha ane dore twagiye kureba niba ririya dirishya twagiye kumva amasaha 5:30 z'ijoro ariko yari yiriwe akonje amasaha 5:30 z'ijoro tuvuga akubise ikaraga dirishya ahamagaye murumuna we hari murumuna biga muri irubona hano yari kubita cyane aramuhamagara ubwo bayandushije intege yagezeyo nanjye ngenda mukurikiye ubwo dutangira nyine gufatira buribwa bugiye igipande gusubiza hepfo ubwo rero Busyete yahise we abyuka agenda. Busyete si ubwo wampamagara ukumbwira ngo umurebe iyo atari hano bahita ajya he? Ubungubu mu gitondo yabyutse ahita yigira hari mfe ku isantere mu Rugarama iyo hari isoko aba yagiye ku isoko kwa kabiri igafumba aho kwa Yamuremye no kuwa gatanu kuwa gatandatu ku Rugogwe kuwa mbere mu Rwanda ntabwo kigiye arashaje mu Rwanda ni kure ubwo ni Kinkanga na Gafumba na Rugogwe ntihakunze kurema
Aya masoko ntabwo ari kure, burabasha kugerayo? Agerayo ntabwo ari kure. Ntabwo ari kure. Ku rugugwe ni minota 40. Ikinkanga ni minota 30 hano. Ni hano mwahaciye abantu uvuye ku murenge wa Rusate rugana hina. Ku santire hari. Ku bigafumba aho ruhazi. Yo yaraye se aba yaraye. Yatagarutse. Yaraye. Hari igihe agere bamuhamaga faranga yagasoma ku kantu. Ya mara gusoma kwantu ya sinda karara ngaho. Aracyabasha gacupa se? Uracyanywa inzoga? Mitabute yonyine. Oye ibyo bintu ntagari bibi byo ntuka zajunwa imbuta buta. Wajunwa fanta? Oya barampujije. Ndi wakubujije. Muze. Arambeshera. Arambeshera. Zajunwa fanta. Yikundira gapirimusi. Ariyo bakita ngo iki? Bakita ngo iki? Karya gato. Gato kitwa ngo iki? Bagerese. Eh? Yarerese. Likanorese. Ariko ubusi bijyanye no ku wenda no kurya ni iki? Yashonje nk'iyashonje. Yashonje nyine. Yashonje. Yey, yashonje ataha arahita zakare. Agafata utuntu nk'utakegeranya utuntu kutuzi akegeranya ukabona ko ashonje aranabivuga rwose ariko ntabwo apfa kurya ibintu byo byose ntabwo bamuha ibijumba ngo abirye nukurare kurabikora ajya agira ate ajya atanzaniye ikibiriti yego nzaniye ubutunguru yego anzaniye n'umunyu rwose arabikora arahaha nubara rwose nawe arambara neza agenda ko kutema ngo nzaguha kana yo ngo nawe nzaguha kana nkabona aje abifite yo nkakureye abamuha nk'ibiceri nk'iki ntabwo rwose mburi ikibiriti buri gihe hambwa kiri kibiriti by'untekera yagaruka kiri kibiriti by'untekera kandi aho uyu nguyu nanjye akama yari bine amuha bibiri nanjye akama bibiri aratugabanya yo ni nk'icyo akunda kurya cyane mu biryo n'ubugari n'umuceri ubugari n'umuceri ariko ibintu bikomeye utetse nk'imyumbati ukamuha ibijumba nawe uranjyana yo kuri iyo resitora uranjyana yo mu kanya ni byiza ubwo rero abantu badukurikiye abantu bari bumvishe inkuru niyo niyo mpamvu twari tuje kugira ngo tuyinyomoze abantu bari bajya babifata ukundi ntabwo kuva icyo gihe abantu bari bamenye ukuri abantu bari bageze ngo ni Busyete bitabye Imana kuko nabonye n'abantu bagiye babishyira kuri WhatsApp bamwe bavuga ngo nyine Imana iguhiruka ridashira ariko ntabwo ari byo mwumvishe ko Busyete akiriho Imana iracyamurinze aracyakomeye ajya no gusenga ndetse ajya gusenga asengera he Busyete narakukiriza ikiruhura ikiruhura hano rugo ni umukatolike ya yambwiye yajyaga ntangura n'ikimenyetso cy'umusaraba nabonye ko ashobora kuba ari umukatolike baranahagirwe ntumbaze mbona yego igihe ajya abaho ababaye se akaza ababaye atari nko kuvuga keretse ashonje yashonje nibwo bababaye nibwo abubona atavuga ariko afite kumva ko kwereka ko ashonje atora utuntu tujira haradukora neza kandi akanakubwira ko ashonje abibuze ntabona nk'ibikijya kuruka abona wenda rero nk'ubwo akubwira ngo ariya masaka yayahura ashobora kuza yashonje ukabona afashe ikintu agiye kujya kuyahura bamwirorerere ngo ino ngo ibyama kurya ndi naniriwe akigendera ariko abanje kukwereka ko yakora afite imbaraga ingurube ye yajya yishakira utwatsi araza akadutamo kuko arayikunda cyane arebamo ariko ati ubu noneho aharaye matera matera nyine avuga ati nzasanga barayibye ntabwo bazayiba nibayiba tuzagushakira indi ntabwo bazayiba umuhungu wayiduhaye iyo batamuhagarika baraduhaye n'ikiringiti ikiringiti cyaro cyarashaje kandi nta mikoro ufite yo kumushakira ikindi bizagenda neza cyane mwatetse iki se
tugiye kurya iki? Tugiye kurya. Turarya. Turetse mu rugarama ni bo batetse. Harya nta bandi bana bakuru mugira? N'undi mukobwa washatse. Uwo witabye Imana yari uwa kangahe? Yari uwa kabiri. Yari uwa kabiri? Mwihangane ndetse ntabwo twabimenye. Ubwo ntabwo twabimenye twari kuza. Ahubwo njye nibajije ukuntu uwo muntu wari wapfuye yari nde. Kuko namaze kumva abantu bari kugira nkuri iki kiganiro nyine nsanga nyine ari inkuru, ni nk'aho ari inkuru mwamubariraga. Abantu barabyitiranya cyane. Damazera se mana yanjye, Damazera yaragiye. Aragiye Ruhango. Azagaruka? Njya gusura abandi. Baba azagaruka kwa kapa minani. Hano Damazera yabaga hano yabaga hari kwa? Yabaga iwabo hari. Ni iwabo? Uyu nguyu yamubereye se wabo. Niyo mpamvu. Ubu rero tugiye kujya muri he soko? Ese isoko rya hano hepfo ryo? Riraremo uyu munsi. Ese kubera iki Busyete akunda amasoko cyane? Akunda kurema, akunda amasoko cyane, akunda kujya ahantu habaye amasoko, kubera iki? Impamvu aragenda bakamuha, baramuha udufaranga, ariko ntazi gutega amaboko, arakuganiriza gusa. Ubu nawe ukumbura mukunze. Ntabwo ajya asaba? Ntabwo azi gutega amaboko, atega ikiganza ngo mpa. Oya, arakuganiriza akakwegera akakubwira nguriza kuva mu gitondo na nguriza utesuza mu nyishura ryari nzakwishura avuga nzakwishura ku rwego hasanaza amafaranga. Noneho kubera hari amasoko y'amatungo bamuha ifirimbi bakamana intoza akajya agarura amatungo kwa kundi basoresha bagacikisha amatungo. Ntabwo wamucikana itungo nk'umwana w'ingurube bakata umusoro, bakwepa umusoro, akaba yakubonye. Abari n'abandi baba bari kumwe nyine barinze nyine abantu bacikisha amatungo. Noneho rero baza gutaha bakamuha nk'inote y'igihumbi niyo bamuha na 500 ati ntahembwe, tumviye guhembwa. Abavuye ku kazi. Ubu ntabwo umuntu yaba afite nk'ingurube ntoya atatanze umusoro ngo anyegere Busyete. Hariho bacisha mu mateme, hari amazi cya gihurura cy'amazi isoko rirubakiye, bagasohokana hanze ku muhanda. Abari aho ngaho wasohoka agahita guhonda n'inkoni. Kubita subiza itungo ntuza mu isoko ubwo ajya gusora. Kuko umuntu amweretse gitazi. Abandi baperesibuteri n'abanki bose bahagaze ku marembo n'iki byose. Kuko ni isoko rinini ry'amatungo. Ubwo riba hehe? Ku Rugogwe. Ajya akunda kurivuga. Yajya akavuga ko ngo nari naho yamaremye ajya kugurira ihene zo kubaga. Nibyo. Ubwo isoko ryano ripfa rya buryo baryita? Hano ni mu Rugarama. Riba ririmo iki? Noya ni imbuto, cyane cyane imbuto. Ni ibintu byo kurya gusa. Ese ni ibiki bizwiho inaha bahinga? Ni ibiki wenda biba bihinga? Ibishyimbo, soya, masaka, imyumbati, ibijumba, ubundi imboga. Ubungubu bagiye kurangura igafumba. Imboga n'imbuto niho biro biba cyane, imyembe, amacunga, iki byose niho biba biva igafumba, bigacururizwa hepfo ahangaha. N'ibitunguru ni iki? Reka mbashimire, reka n'amashati n'imyenda turaza kujya kurireba uburyo rimeze. Reka mbashimire abantu babyumvishe n'abadu bakunzi b'urugendo online. Twari tuje gusura inshuti yacu Busyete. Abantu bagiye bavuga ati Busyete kubera mutakimukoresha ibiganiro ubwo wenda ni mwanamusura. Twaje kumureba rero, naje kumureba n'ababyeyi be, twari turi kuganira, bameze neza. Busyete abantu babyumvishe ko ari muzima? Ni muzima. Nabyumvishe iryo ni ijwi ryari kuvuga ni muzima. Abantu bagiye bamubika bari bazi ko yitabye Imana, mubyumve ko ari muzima, anameze neza cyane. Ababyeyi be nabo bameze neza. Twamusuye kandi ikindi abantu bakundaga Busyete, abantu mwishimiye Busyete, abantu mwakundaga nyine kwabasetsa.
kuba atagitanga ibiganiro kuba atagikora ibiganiro ntago bivuze ko Busyete tutamusura twandashyiraho nimero ya ntabyera baba ushaka guha akantu Busyete kumugurira akantu wanamuhamagara ukamuganiriza kuri telefone ukamugurira akantu akishima bikagenda neza cyane abamukundaga rero nubundi ntibibahagarike ntimubure kumukunda ntimubure kumushyigikira mwabyumvise ko hari abagenda bagira ibyo bamuha hari uwamuhaye matera ntawe uramutse ufite ikindi kintu cyo guha Busyete wakimuha rwose ushobora no kumbwira ati gakire tujyane kureba Busyete tukaza tukamusura niyo tutamukora ikiganiro ariko twanageze mu rugo tugasura n'ababyeyi ukamuganiriza live byaba ari byiza cyane reka mbashimire cyane mwakoze kutwakira murakoze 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 kudusura nemere se ntibayifite none mbirebye mbona ukuntu mudamu agiye kunshika biba ngombwa ko ngira nte kuntangira kugana abaganga narivuje ndazenguruka yewe nta hantu ntageze nshaka umuntu wangu ariko ubu tuvugana nabaye mwiza kubera ko nagiraga ikibazo cyo kurangiza vuba ubu nabaye umugabo bwanjye bwaragarutse bugaruka neza umudamu nta kibazo dufitanye ubu ngubu mu rugo nawe yarishimye yageza rwose arishimye Madamu, namwe tubavura indwara zifata mu myanya yanyu ndangagitsina nk'ama infection, kubura ubushake, kubura ububobere, ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye. Nagiraga ikibazo cyo kurwara ama infection, kuribwa mu mugongo, kuribwa mu nda. Nabonaga n'umugabo acika urusebe, kwishimira cyane igitsina, umuvangingo. Nivuje hamwe cyane biranga bivuje za kimungo bivuje za byumba aho se byarananiranye naje kubaza ivuriro nakivuriza aho banagira kutikanga baramfashije cyane baravura ariko ubu narakize umugabo wanjye yaje kumbaza aho nivurije mvuga ko nivurije kwa rutikanga byaramunejeje cyane yarabishimye kuko umuntu ubwo tumeze neza nta kibazo dufite nashishikariza bagenzi banjye ko nabo babagana bakabafasha hari n'abakobwa bafite ikibazo cyo kuribwa kubura imihango kubona imihango bakaribwa mu nda bakababara cyane bakababara n'ubwo bubabare ariko nabashishikariza ko imiti yacu itunganyije ku buryo bw'ibinini poudre ndetse n'isukika wifuza kutugana wadusanga iremera mu giporoso muri metero 150 uvuye kuri feruje ujya Kabeza niba uri kure cyangwa se uri mu mahanga